umuntu w'ishyari asaka no bukungu bwira kwa kuri barebaga bagashakisha ikintu babacaho bigatuma afata amadeni umuntu w'ishyari asaka no bukungu bwira competition ni mu bantu ntugiye ngo ni nzima bose ntaga ari nzima bose bose hari bamwe baterwa n'ishyari bagashaka no bukungu bwira kandi umva kuntu yewe yavuze umva kuntu yewe yavuze ngo ubutunzi ngujya bwitera amababa ukaguruka uko ubushaka rugira n'ishyari umunsi nyo uzagucika iyo competition ireze muri iki gihe ireze cyane umuntu akaba yakwica umuntu atitaye ku kibube apfa ko ageze ku cyashaka urahiganwa nande ko competition amahiganwa urasiganwa nande abasiganwa nande oh na usiganwa nande ishyari akatsindwa tujye ngo ishyari akatsindwa mu izina rya Yesu ishyari akatsindwa mu izina rya Yesu ishyari ni umwuka mubi Shalom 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 turabashuje aho muri hose hano tubagezaho ijambo ry'Imana mu buryo bwinshi butandukanye harimo ijambo ry'Imana nk'inyigisho ngo abantu amenye ukuri ku ijambo ry'Imana hakamo ijambo ry'ubuhanuzi rifasha benshi hakamo n'ubuhamya bw'iby'abantu bw'iby'Imana akoreye abantu banyuze binyuze mu kwizera ijambo ry'Imana hano hano tubazaniye ubuhamya ndi kumwe n'abakobwa n'abahungu ahanga baguwe neza mumeze neza mwese mumeze neza mugiye gushya abantu bakukirwa tarisho basuje cyane mwese alright ha twagiye ino sa umeze bite rero ubuhamya umeze gute aha mfite ubuhamya bwande ubuhamya bw'uwitwa Juliet uri mu Buruseli aho ni mu Bubiligi Juliet cyangwa Juliet uri Buruseli mu Bubiligi aho ni ku mugabane w'Iburayi ari Iburayi n'umunyaburayi umeze bite yatanze ubuhamya Juliet yatanze ubuhamya avuga ngo nyuma yo gutanga ubuhamya ko ijambo numvise hano yanyijije ubusambanyi uburaya nari mazemo imyaka myinshi aho twasomye Yohana wa mbere igitabo cya Yohana wa mbere 5:4 wanyuma nakomeje gukurikira iyi cyano beretse gatorero nyuma yuko atanga ubuhamya hano yuko yumvise ijambo rikamukiza uburaya ubusambanyi yamanye imyaka myinshi Juliette yatanze ubuhamya ni igice cya kane cya mbere cy'icyambere mu buhamya nabaye mu bantu batanze ubuhamya igice cy'icyambere cya mbere part 1 igice cye nabone hashize igihe kinini yuko yakoraga akazi k'uburaya iburayi amazemo igihe kinini amaze imyaka myinshi ari umusambanyi ari indaya si ubusambanyi busanzwe yari indaya nawe yivuye ubusambanyi n'uburaya amazemo igihe kirekire ariko mu kwandika atangwa n'icyo gihe yavugaga ko nawe yashaka kubyanga kubireka bikanga ngo ariko aza kumva ijambo hano aza kumva ijambo hano bituma atsindirwa uburayi atsindirwa imbaraga zikomeye imbaraga zituma umuntu ava mu burayi ikintu yagerageje bikanga kumva ijambo ngo twasomye ijambo ni ijambo yamufashije ijambo Yohana wa mbere 5:4 dusomera aho hantu twumve Yohana wa mbere 5:4 Juliette uri Bruxelles Belgique Brussels Belgium abantu bagiye baradukurikira hano cyane gateresho giri buraya ageze kure igeri buraya abo n'abakirete n'abakire ni n'abakire bakubaga bakuyuvuka kire batanjanye nayo iyo tanjanye nayo Juliette rwose ndamwibuka tanzu uhamya mu cyo cyambere cy'ubuhamya uhamya part 1 hari umuntu batanzu uhamya gambi aba yarabohotse uwo muntu yakwiyemerera ko yari ndaya yari musa akabivuga muri public akabivuga no kuri YouTube isi yose gabikurikira akabisubiyemo aba yarabitsinze ijambo ijambo riduha ubutsinzi butavuguruzwa sabe umuntu udukurikiye hano ajye yumva ijambo rimuha ubutsinzi haleluya yigaranze ikintu cyamugize imbaraga mu iyo jambo ni Yohana wa mbere 5:4 Yohana wa mbere 5:4 kuko icyabyawe n'Imana cyose kinesha ibyisi kandi kukunesha kwanesheje ibyisi ni ukwizera kwacu amen ijambo ryamufashije ijambo ryatumye ari ku busambo ijambo ryatumye ari ku burayi kuko icyabyawe n'Imana cyose kinesha ibyisi uburaya n'ubwisi uku niko kunesha kwanesheje ibyisi kwizera kwacu ijambo ndarikunda abantu banzi bazi kwija muntu kurivuga Yohana wa mbere 5:4 kuko icyabyawe n'Imana cyose kinesha ibyisi uku niko kunesha kwanesheje ibyisi nukuwe nukwizera kwacu kwizera gutuma natsinda ikintu amen cyane amen icyabyawe n'Imana nta muganga wari kumuvura ubusambo nawe
we koko yaragerageje nka biranga we umuhamya yego part 1 yarabivuze cyane ngo yajyaga afite yakiherera kari ati bizabivamo rya ubuzima nzaboreka rya ubuzima bw'uburayi bigaragara ko ni ubuzima yararimo cyangwa se uyo mushinga yarafite ntabwo yarawishimye sengiye umuntu wese uri mu bubata mu buretwa bw'ikintu adashaka ijambo rimukureye iri jambo rimukureye Yohana wa mbere gatanu kane kuko icyabyawe n'Imana kigira gite uku niko kunesha ni iki kwizera kwacu umuntu ufite kwizera abasha kunesha ikintu cyose cyamugize imbata cyakugize imbata anesha ingeso yamunaniye yisi ni yisi ushobora kunesha ingeso yakunaniye ushobora kunesha umuco wakunaniye ushobora kunesha icyaha cyakunaniye kubwo kwizera yumvise ijambo atsinda ubusambanyi atsinda uburaya ijambo ndarikunze icyabya umuntu wese wabyawe n'Imana wavutse bushya aba ari umukandida wo kunesha iby'isi aho biva bikagira kandi iby'isi bibasa abantu abantu baraboshwe reka twe kubitinda kuko sibyagamije kutubwira ariko ndababwiza ukuri umuntu udukurikiye hano ufite iki kigeso iki cy'umuco mubi ufite uru rwamwe hambere reka ijambo rimwe tsinda ijambo rya victory iduha ubutsinzi hejuru y'icyarabwoba iduha ubutsinzi hejuru y'iby'isi komani icyo kinyagwa cy'ubusambanyi cy'uburaya cyari cyaramwishe mana we mana ngushimiye kubwa Juliette uri mu Bubiligi rwose turagushimije Juliette na famiye yawe uri umuntu mwiza Imana iguhe umugisha Imana ikwaguri kugire neza utanga uhamya aba yakizere yarabohoye Imana yamusanze mu ijambo abakiko ari mukuri kuko yakize hari nabesha bagiye gukira kubu uyu n'ubu impamvu tuba tubivugaho hari umuntu ugiye gukira wamubita umuntu by'uburaya nta kintu kizira ubusa ngo nyuma yuko atanga ubwo buhamya n'uburonge buradufashije rwose ntabwo yarekeyeho yakomeje gukurikirana Yohana wa mbere gatanu kane ngo yadusaba abantu bahumve kuko icyabyawe n'Imana cyose kinesha iby'isi kandi uku niko kunesha kwanesheje iby'isi ni ukwizera kwacu haleluya yumvise ijambo agira kwizera aravuga ngo he menye ko nangiye ikibintu natsinda ubusambanyi nava mu buraya hari umujuru udukurikiye hari umujuru udukurikiye watsinda umujuru kubera ijambo ufite ikinyoma hari umunyakinyoma udukurikiye watsinda ikinyoma hari umwesikuru udukurikiye watsinda umwesikuru hari abagizi ba nabi badukurikiye batsinda ubugizi bwa nabi hari abagambanyi badukurikiye batsinda ubugambanyi icyajyawe n'Imana cyose kinesha iby'isi turabasabe munesha iby'isi munesha ibigeso bibi munesha ibyuka bibi munesha ibyaha munesha ibintu byabagize imbaraga ubu hari umuntu udukurikiye wanesha ibiyobyabwenge hari abantu bafite babafashwe n'ibiyobyabwenge hari abantu bafashwe n'ubusinzi bafashwe n'ibitabi kugira ngo azakigobotore ibyo bisigaye bimuyobora ibiyobyabwenge ariko ngo abanyarwanda babyita ngo ni ibiyobyabwenge abarundi babyita ngo ni ibiyayura mutwe drugs ushobora kuba uri imbata y'ibiyobyabwenge ariko ijambo rigukure mu bwoko ijambo ry'Imana ribatura uryize Yesu yaravuze muri Yohana 18 ngo nimumenye ukuri nimumenye ukuri nta kindi cyakwije Juliette mu buraya wenda shobora kuba hari n'abamugira inama bati umukobwa wa mugore ibi ntabwo bikubereye ariko biramunanira nawe ntabishakaga ariko hari icyo bituma n'uburyo bituma uretwa nta si kintu uba wishyiramo ni ikintu uba warashyizwemo ubu kirimo rwose kirimo yashyizwe mu buretwa bw'uburaya ariko uyu amenyo yumva ijambo ry'Imana usengeye umuntu wese uri mu buretwa n'ubucakara bw'abadayimoni uri mu mana Imana mu bukoroni bw'abadayimoni mu bukoroni ijambo rye rite mu batura komeza Juliette we twatinda kuri ibyo bya mbere kandi hari ibindi uzanye turabyite nyuma yo gutanga ubwo buhamya nakomeje gukurikira iyi cyano ndetse nyisangiza n'abandi benshi aho yakiriye yahasangije abandi ikigura kugisaba abantu iyo tuvuga ngo ukore share icyo tuvuga ikigufa wenda byose ntabwo byagufasha twishobora kwemeza abantu benshi ntabwo byose byafasha umuntu ariko umwe wese afise ariko hari ikintu cyamufasha hano ushobora kuba ubuhamya
shobora kuba ijambo runaka shobora kunyigisho ikigufashije dukakire kagerera kagisangiza abantu ziriyete rengo imoko tanga ubahamye uko abohoka mu busambe n'usambanye mu busambe n'uburaya yakomeje gukya cyane bakabisa akayisangiza n'abandi shobora gusabye wo ufashwe nge duvuga hano ufashwe ijambo ry'Imana dutanga ufashwe n'ibyo tubagezaho nawe uje ubisangiza abandi share partage si partage n'abandi bakore partage sangira n'abandi n'abandi bazabuhuka nabo cyagufashe cyafashe undi byo byo bizari kandi n'umuntu cyagufashe buri cyagufashe iriya cyagufashe undi umva ri cyagufashe cyanyubatse cyakubaka nundi cyakubatse umva rero cyagufa cyakubatu cyabatu cyambohoye cyabohoranye cyamaya mahoro cyamina birashoboka rwose nibyo Share. Amen. Amen. Icyago ya mahoro. Icyago batuye. Cyabahora n'abandi. Cyagukijije. Cyanyije cyakiza n'abandi. Cyagutsindishije. Cyatsindisha n'abandi. Amen. Dusharinga. Ngakomeza yakomeze gusangiza abandi. N'abandi. Muri uko kusangiza abandi hari ubuhamya rero bamwe murabo bampaye ngo bagezeho muraho yasangije ijambo hari abakozwe n'abaragiriwe neza bamubuhamye ngo abuduye ntabwo babutwiye bamuciye baciye kuri giriye Ariete Medi yafasha yohereza uyu nguyu yohereza links cyangwa se amufashije ijambo none yaza gufashwa n'ibyo amwohereza amwohereza ubuhamya ngo abutugeze n'uryo dutanze ntiyataza gukora sheko ibaze ntiyataza gukora sheko abantu bihererana ibintu n'amakosa ni amakosa nabwo ni ubugo none mu we yafashisha asangije ijambo ry'Imana kwirwa rya rwahitarisho harabamuhaye ubuhamya wabutugezeho nagasubiremo ubuhamya rero bamwe murabo nasangije ubuhamya murasangije ubuhamya soma uwo nasangije ijambo muwe nasangije ijambo hano bampaye ubuhamya ngo mbabagezeho baramutumye dutanga ijambo yabaye umuyoboro dutanga ijambo hano ribohora Juliette afashisha abandi nabo bamuhamya nabo abutugezeho natwe tuje kubagezaho dutanze ijambo rifashije Juliette arabohotse afashije abandi nabo barabohotse bamuhaye ubuhamya ngo abutugezeho natwe turabuzanye rw'abamina mukuru wanjye n'umugabo we nabo baba hano mu Bubiligi mukuru we uhanyaje kuduha uhanyaje kuduha n'umugabo mukuru we n'umugabo we nabo baba mu Bubiligi ihuta ahubwo ihuta twumve nabo baba mu Bubiligi bakize umwuka mubi w'ishyari kubwo gukurikira iyi cyano komeye twumve kubwo gukurikira iyi cyano bakize bamuhaye abanya ko bakize umwuka w'ishyari bakize umwuka w'ishyari bakize umwuka mubi w'ishyari kuba gukurikije ijambo hano ni Juliette turimo kubitwandikira ni mukuru we na muramu we bamutumye natwe turimo kubibabwira ntacyo ugomba kumenya hano ntitangira kuvuga nyine no kubivuga sinye bivuga hano ubuhamya dushishaho abantu dushishaho hano ni aba badusabye kubukishaho hano ngira ngo abanyihamagarira abanyandikira bakambwira just ngimba nzi ibyo byinshi Imana ikorera abantu ariko batasabye kubivuga iyo dushishaho rero ni aba batwisabiye kubivuga hano abantu bajya babimenya nutwandikiraho ko uvuga uti ni ukutubwira gusa ntabwo nzabukishaho ariko nuvuga ngo ibyo ubwo buhamya ngutanze kuri rwahitarisho nzabukisha hano yakabonye ngo bakamenye dukisha hano ibyo abadusabye ko tugira ijambo ariko ubu ngifite ubuhamya bwinshi banyanyagira ku manywa na nijoro imeri yaruzuye ngira ngo zakiza bambwira ibyo Imana ikora ariko ntibansabe kubukisha hano waba rero ba Juliette bandikiye Juliette bahaye Juliette ubuhamya ngo abutugezeho natwe tubukishe hano natwe tubukishe ubu nicyo turimo gukora nicyo turimo gukora ngaho komeza twatumitse turimo gutumira baramubwiye ngo bafashijwe cyane n'amagambo yo mu ishyari part 1 part 2 part 3 bafashijwe n'amagambo y'ijambo ry'Imana riri mu
mu bice twatanze twavuze kunyisho z'ibice bitandukanye twavuga kwishyashya ubwibwishyari n'uburyo umuntu hari mice cya mbere cyaka cya gatatu yego tujyafura kuzana ikindi tugikuzana n'ikindi none ibyo bice byose barabikurikiye magambo barabikurikiye birabafashe mukuru wa Juliette n'umugabo bakurikiye ibyo bice cya mbere kivuga kwishyari rya mbere ishyari rica part 1 ko ishyari rica icyo nangira ishyari rica part 2 Ishyariricha part 3 udukurike nawe yemere kwita checking birahari hano kuri channel yanjye izo nyinshi ziva kwishyariricha cyacyami cyakaje cyubuzana n'ikindi gice vuba hanga turacyakije ngo bararikurikiye cyane ibyo bice barabikurikiye barabikurikiye cyane bayisubiramo babisubiramo ibyo babisubiramo ayo magambo bayasubiramo none batsinze umwuka w'ishyari amen nanjye ndabizi ko barigira bagiraga ishyari oya ngo none none umva na Juliette arabizi uretse gasubira none kwa kubikurikirije cyane gukurikirije jambo cyane none batsinze umwuka w'ishyari nanjye ndabizi ko bagiraga ishyari b'Imana icyubahiro Imana uhabwe icyubahiro ko mukuru wa Juliette n'umugabo bari mu bubirigi batsinze umwuka w'ishyari umudukuke nawe ugira ishyari none atsinze icyo cyuka cy'ishyari komeza twumve Juliette nawe arabizi ko mukuru arigira n'umugabo babitebwa ubundi urugo hari n'igihe umwe bavuga ati iryo shyari si ryiza ariko noneho bose ryarabafashe bose ryarabafashe Juliette arakomeza avuga ngo dore amagambo yankozeho cyane akaba yabakozeho cyane akabahinda babwiye Juliette ngo dore amagambo yatumye bahinda niba amatwi abadukurikije niba uri umunyeshyari uri umugome uri kimwe n'umurozi uri umugambanyi uri umwicanyi muri ibyo bice tuba kwishyari rica ayo magambo ari kuvuga uko ni nako kuri ni umunyeshyari ni umugome ni umurozi ni umugambanyi ni umwicanyi cyangwa amagambo rero mu mutima byabikoze nyamubize buriya eh buriya umuntu wica subikora no mu mutima hari abantu bicara mu mitima bagambiriza ngo mu magambo yatumye bahinduka hari muri ihe ngo harimo irivuga ngo uri umugome niba uri umunyeshyari uri umugome uri kimwe n'umurozi uri umugambanyi uri umwicanyi ubona ibyo byose biba bishaka kugira ngo wice gusa umugome ntatandukana no kwica umurozi ntatandukana arakomeza avuga ngo hari icyanditswe cyamufashije kiri mu migani 14:30 ishyari ni ikimungu kiri mu magufwa dukomeze ngo ishyari ni ikimungu kiri mu magufwa byamukozeho ishyari ni ikimungu nk'ikimungu kiri mu magufwa nabyumvise iyo umuntu ufite ishyari afite ikimungu kiri mu magufwa kandi wagira amahoro ufite ikimungu kandi ikimungu gihera kuri wowe ikimungu murakibuze kimunga amagufwa arakomeza avuga ishyari ni nk'ikimungu komeza tuvuge amagambo yatumye mukuru wa Juliette n'umugabo we bahinduka ayo ni amagambo yatumye mukuru wa Juliette n'umugabo we bahinduka tugende umuntu ugira ishyari nta umunyoni ugira ishyari nta munezero agira komeza komeza ntabwo wagira umunezero ngo wishime ufite ikimungu ikimungu cyatuma wishima se nuko ufite umusongo ubushinyirije umuntu ufite ishyari nta munezero nta mahoro nta byishimo abayose abarwaye indani muri bo abarwaye muri bo niba ufite ishyari uri indembe ariko ugiye gukira mu izina rya Yesu ugiye gukira haleluya hari umuganga uruta abandi baganga bose aje kubakiza umuntu ufite ishyari ayo ni amagambo yamufashije ntabwo arimo kutubwiza amatwi amagambo yatumye bahinduka umuntu ugira ishyari nta munezero nta byishimo ishyari ritera umuntu kutanyurwa ishyari umufite ishyari bimuranga ntanyurwa abareba ibyuya abarebuzwa abagira ati ayo ni amagambo yabakozeho ishyari rituma umuntu atanyurwa umuntu ku cyuri ufite we amarabyumva nta muntu ufite icyo abanyurwa ahugira ku by'abandi ibyo ntabwo bimunyura abareba iby'abandi gusa abarebuzwa icyo bita kurebuzwa aho bageze abayishwe n'ibyifuzo abayifuza utw'abandi biriya nzabigeraho ariko abana ariko kababwire kuko ni ukuri ese no gukizwa nta kizwa sinajyaga gishyari ni ribi ishyari ni agatsindwa n'imana ngo
Na nyurwa nibyo afite. Na nyurwa nibyo afite. Naha komeze. Ntukagirire umuntu ishyari kuko uzatuma akuruta kurushaho. Umva magambo yamufashije? Cyane. Iyo ufite umuntu ishyari, burya abakuruta, nubwo wasanga abakuruta. Iyo ukoye kumugisha rero, utuma akuruta kurushaho. Byatumye umugabo wa Juliette n'umugore we bahinduka. Umuzamura mu ntera. Urimo uramuromotinga umuntu ufite ishyari, urimo kumuzamura kurushaho. Wese watwumvise? Umuntu ufite ishyari, urimo kumuzamura. Ayi bambe. Umuntu ufite ishyari, urimo gutuma akuruta kurushaho. Cyane. Imana iramuraba. Umuntu afitiwe ishyari, ikamuzamura. Inuze. Ikwemeze. Ndemeze wawe undi ufite ishyari. Nibyo. Umuntu ufite ibishyari Imana iramureba ikamuzamura kugira ngo yemeze abamufite ishyari. Niyo mukwanirira ishyari ni umwuka mubi. Aho kamufashije nakomeze tugende. Ishyari ni umwuka mubi kuva kwa Shitani. Umwuka w'ishyari utera icyangiro. Umwuka w'ishyari utera icyangiro. Ishyari ni umwuka mubi. Umwuka w'ishyari utera icyangiro. Umwuka w'ishyari utera igisuzuguriro. Utera igisuzuguriro. Komeza. Umwuka w'ishyari utera ihungabana. Iyo ufite ishyari ukabona umuntu arakanagezeho uhita uhungabana. Hari abantu kuri iyi si bahungabanye, nta kindi kibahungabanye, ari ishyari gusa. Yabona mugenzi we agahungabana, Bamwihungabana, nyurwa n'ukuri, aho gukora uzatera imbere. Amen. Bakobwa banjye n'abahungu, nize ko ntabwo muntu ufite ihungabana hano. Muratuje? Ntabwo dusiganwa nabyo. Mugire gutyo, Imana ushimwe ko tudahungabana. Ntashyari ni umwuka utegetse ku isi. Ikomereze, Katwikomere. Habaho competition. Ishyari utera ihungabana. Ufite ishyari? Umwuka w'ishyari utera guhungabana. Icyiza gihari, iyo mugenzi wari gutera imbere washima Imana, ahubwo ko nawe ubwira ushimwe. Komeza twumve. Umwuka w'ishyari utera competition. Niyo mpamvu ureba uzwa gutya. Ishyari tumureba ari intego, ukareba rete wari ugasanga ngo urebe ko wamushyikira wanamurenga. Umwuka abantu batwumva umwuka w'ishyari utera competition, utera competition, utera usa naho uhanganye, usa naho urushanwa. Utera stress, utuma utishima. Hari umugabo twatuye kumwangaha, tuvugana tuvuga ku ishyari, hari pati twari turi kumwe, yaravuze ngo umuntu ufite ishyari ngo arananuka. Ariko se niba ari ikimungu, niba ari ikimungu, waba ute guhorota, waba ute guta ibiro, waba ute kurwara usaza vuba. Ushobora kuba ukabona umukecuru kandi ari inkumi, yihirika, ari ishyari ryamuzanye. Ayi, dusengeye abantu bafite ishyari, Imana ibatabare nk'uko yatabaye abantu bo mu Bubiligi. Komeza twumve. Umwuka w'ishyari utera competition. Iyo competition ireze muri iki gihe. Ireze cyane. Umuntu akaba yakwica umuntu atitaye ku kibube, apfa kuba ageze ku cyo ashaka. Urahiganwa nande koko? Amahiganwa. Urasiganwa nande? Abasiganwa nande? Ishyari rikatsindwa. Tujye ngo ishyari rikatsindwa mu izina rya Yesu. Ishyari rikatsindwa mu izina rya Yesu. Ishyari ni umwuka mubi. Tugende. Amina. Ngo ishyari ituma umuntu ishyari rishyira umuntu mu madeni. Iryo ni ishyari. Rishyira umuntu. Izo ni ingingo zatumye abo bantu bahinduka. Baracyazi tubwira. Kandi ibyo byose bavuga niko twabivuze hano. Ababishaka baze kureba ishyari rica pati wanu kuri pati furi. Baza kubona. Ariko amagambo akaza avuga ku ishyari. Ngo ishyari rishyira umuntu mu madeni atari ngombwa. Hari umwiza utanga ubuhamya hano. Umugabo nawe n'umugore. Bikabuga. Sinuka amazina yabo. Bikabuga. Ngo bahoraga bajya mu madeni. Babona umuturanyi yubatse avugurura inzu bagafata ideni kugira ngo bavugurure. Babona umuturanyi ashyize abana mu ishuri ryiza bakimura abana bakabashya mu kindi gishuri bagahita bafata ideni. Ngo bahoraga mu madeni. Mu ishyari pati furi harimo n'ubuhamya bw'umuntu. Umugabo n'umugore nawe baramaze kwikurikira. Ngo bahoraga mu madeni atari ngombwa. Iyo kompetishoni nyine yo gushyira mu mashyari. Niba umuntu aguze umwambaro nta mafaranga ufite uhita uguza nawe muri rya deni bitari ngombwa. Ariko iyi ni ishyari. Ishyari ni ishyari. Tugende ishyari umuntu madeni atari ngombwa.
pastor ayo magambo yarabakubise arabemeza barihana amen ayo magambo yarabakubise baremera barihana haleluya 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 jamba ry'Imana riteye ubwo jibete rabizegeje ngo pasta ayo magambo yarabakubise arabemeza barihana amen amen nach ego kubita ariko jambo rye rirarema jambo ry'Imana rirarema ngo ayo magambo agize gute yarabakubise arabemeza barihana uradusekeje ariko yarakubise neza ryarabacyashye mana ubundi ahantu ijambo ry'Imana riri bemeze nk'inkota yarakubise neza ubundi biba ko ijambo ari inkota n'inkota n'inkota icyakuta n'inkota za mujya birahindura irahingura inyundo n'inyundo Rirasa. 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 Ngwa ayo magambo yagize gute yarabakubise arabemeza barihana amen yakubise kamera yishye yari inyundo yete ayo babwire twumve pastor ayo magambo yarabakubise arabemeza barihana komeza twumve mana mana ko bihari mana imana ishimira abantu bihana biva ngo mwijuru baranezerwa abonye umuntu amen arakomeza avuga ngo none nanone bafashijwe n'ubuhamya bwa tumukunde Melissa bavuga vugaga n'umugabo we bikabuga aho ni Rwanda nibanye vugaga mukaza numba si eh Melissa bari mu ishyari rica party free ni mu mwanya banyu bwabo ngo yitwa ni party 1 ni party 3 ni party 1 ah bwo ni mezo party nanone bafashijwe n'ubuhamya bwa tumukunde Melissa n'umugabo we babikabuga reka wumve rero bagiraga ishyari bigatuma bareba iby'abandi bakabitindaho hanyuma bakabitindaho wa mwuka wo kurebuza utanyurwa ukareba iby'abandi bakabitindaho urumva ko none ubuhamya bwiza cyane Juliet atwije ubuhamya bwe kunakiza ubusambanyi atubwiye umukuru we n'umugabo we none ubuhamya bwabo nabwo bwibutwibukije ubwa tumukunde bikabuka ngo bagiraga umuka w'ishyari ugatuma bareba abandi bakatinda ku by'abantu umuze ko umuka w'ishyari bakabitinda agatinda ku byundi agatinda ku nzu yundi agatinda ku bana bundi agatinda ku kindi cy'umucyuni yaguze agatinda ku promotion yundi agatinda barashoko ya majosi bagatinda ku by'abantu business y'abantu agatinda ku by'abantu ngo barebaga bafite umuka w'ishyari bagiraga ishyari bigatuma bareba ku by'abandi bakabitindaho wowe ikintu kigikwereka ko ufite ishyari wisuzume ko niba urebye abantu ukabitindaho cyane ufitemo akantu k'ishyari bakubyabandi ntawe uvumuwe imana yahaye nawe rwose nawe kubyabandi bakabitindaho iyo abashakisha ubuhamya bwabafashije ni ya jambo nubwo buhamya bumviyemo tumukunde Melissa uri kabuga hani hafi batakabiga ngo abanyakigali batanga ubuhamya babakozweho abanyakigali bakavuga n'amazina ye akavuga n'aho bari ubuhamya burahari ishyari ricamo ibyo bice harimo ubuhamya bw'uyu mukunde Melissa n'umugabo we batwire ubuhamya abayafashijwe abanyakigali hanyuma bagashakisha uko banyuraho babahoza mu madeni umvuka bajya mu mwuka w'ishyari ukatuma batinda ku bantu barebye abandi bakabitindaho ntibabitindeho gusa ngo bagashakisha ukuntu babanyuraho yewe ngo bikahoza mu madeni abantu babo ninavugaga ukutinda ku byundi ushakisha ngo ukumunyuraho nta bushobozi bw'umwe wakanyufite ukabujye mu ideni
nimuka yimona abantu bategwa za cyamunara ntabwo tuzako ari bose ariko bari za cyamunara zimwe ziterezwa barafasha amadeni atari ngombwa bikababera umusiko bakaburuko bayishura babonye bagenzi bo bazamutse ariko baze kubona umuntu yubatse inzu nauti nauti nani utanyivamo ubwo gifata idi yaba ubusaba bivamo yego bazabivamo inzu inzu zorazihindagurira amashuri y'abana horaje ahora pro musoye umuntu zihora ubusewa umana ya ikintu kice abantu gutanyura umuntu ihoraho ihoraho none rezo tutanye n'umuntu w'umunyamujyi abanyamujyi byara basirimu arahindura kwetu buri munsi ufata credit buri kwetu waza atagangamo uzabivamo ahindura igisenge buri munsi ikintu ibyo bivuze neza ngo wazatagangana n'ubundi gutagangana ni guhera muri ngo bagashakisha uko babareho kasoma tumve bagashakisha uko bashakishaga uko babanyuraho hanyuma bikabahoza mu madeni n'ubwo nk'uko abashya kuna ayishatani ikomeye nk'uko abashya ni dayimoni mbi cyane ibuza umuntu mu madeni ubu hari umuntu ukurikiye urimo kumva tuvuga ibyo cyane ari ideni bari mu ryamuzonze niri ngibi bavuze bura nabyo bari babifite bari babirimo eh cyane eh komeye twumve rero aho basomye imigani 28 22 taza gusoma ibyanze taza kubisoma barakomeza pastor mukuru wanje n'umugabo we barahindutse pe amina bituma baza kunshaka bama ubwo buhamya bansaba kuzabagezaho tugire gutyo imana ihabwe icyubahiro amina ijambo ryawe rirahindura abisobanura neza cyane bakozweho nawe ijambo ry'imana ubwo buhamya bwabo bantu barahinduka bamaze guhinduka bafata gahunda bajya gushaka Julieta waba babana nubwo bari mu gihugu kimwe cy'Ububiligi mu Burayi abantu b'abanyafurika benshi baba bityo za Burayi ngo bateye imbere umva ko ni nta daimoni takuzana nta daimoni takwica daimoni fata umunya umuntu uri mu Bubiligi eh cyane iyo gufatira mu cyaro yari gufatira mu munsi cyane iyo gufatira mu muri nyakatsi gufatira no mu etage cyane rwose iyo gufatira mu kwigare gufatira no mu ndege daimoni gufatira ku igare gufatira no mu ndege yari gufatira chef mu dugudu yari gufatira na president Ari kura mu Rwanda akarijyana mu Rwanda. Abanyarwanda bavuga ngo nango ngo wasiga ikikwirukankana, wabwo ni wasiga ikikwirukamo. Ishyari ryo ryimukana. Ritakize aho wagiye so ryimukana. Riba ari kurimo nyine. Ngo bifuze barahindutse. Pastor, uwo mukuru wanje n'umugabo we barahindutse. Pe. Bituma baza kunshaka. Bampa ubwo buhamya. Bansaba kubagezaho. Amen. None aratumitse abutugire. None aratumitse. Mana ishi. Oh, mana ya Abrahamu, Isaka na Yakobo turagushimye. Kubw'imirimo ukora cye mu ijambo ryawe. Hanyuma shoje ate. Arakomeza avuga ngo ubu baratuje. Bameze neza. Baratuje. Ubu baratuje. Mbere ntibari batuje. Nta muntu ufite ishya rutuje. Ntabwo bishoboka. Bameze atyo. Abari muri competition. Ubu baratuje. Ubu baratuje. Baratuje. Bameze neza. Bameze neza. Baranyuzwe amagambo n'abakomeye bwayo baratuje bameze neza baranyuzwe ni ikinyonyo cy'uko bari bameze mbere pastor ndagushimiye wankijije ubusambanyi mu Buraya bukabije none ukijije mukuru wanjye n'umugabo ishyari turagushimiye Juliette we kadushimiye Yesu rikora. Ah, ni Yesu rikora. Ko dutamutse ijambo, twatuzi kiko imere. Juliette ngo arashimiye kuko wamukijije, usambanye n'uburaya. Usambanye n'uburaya. Gari twatangira avuga. Akumvira amadakira. Yongeye akajambo bukabije. Bwe bukabije. Kwa mangu bukabije. Iba bukabije. Ndati none namu ukije namu n'umugabo w'umugabo w'akishari. Umuka mu bishari. Yesu ashimwe ko yabikoze. Amen. Twavuga iki koko? Umuntu wayumiwe. Ijambo ry'Imana ritanga. Ya byose ni bibi. Bya byanditswe harimo Hari imigani 14 twaje dusoma. Imigani 14:30. Twaje dusomera. Imigani 14:30. Imigani 14:30. Eh soma twumva. Umutima utuje ni wo bugingo bw'umubiri. Ariko ishari ni nk'ikimungu kiri mu magufa. Wabyo sana twatangiye ishari ni nk'ikimungu kiri mu magufa. Imigani 14:30. Undi hani wavuga ni ikindi? Imigani 28:22. Undi nadusomere. Imigani 28:22 haravuga ngo umuntu w'ishari ashakana ubukungu bwiza. Eha. Umuntu w'ishari ashakana ubukungu bwiza. Kwa kuri barebaga bagashakisha ikintu babacaho. Bigatuma bafata amadeni. Umuntu w'ishari
ashaka no ubukungu bwiwe. Competition ni mu bantu, bugiye ngo ni nzima. Bose naga ari nzima. Bose bose hari bamwe baterwa n'ishari. Bagashaka no ubukungu bwiwe. Kandi umva kuntu yewe yavuze. Umva kuntu yewe yavuze. Ngo ubutunze, ngo ujye bwitera amababa, ukaguruka. Uko ubushaka no ubwira n'ishari, umunsi nyo uzagucika. Umuntu w'ishari ashaka no ubukungu bwiwe. Kandi ntamenye yuko ubukene buzamugeraho. Bikira Imana ngwirirahiye izahora abantu izabahora ishari Imana ihana abanyeshari ibahana ihanukiriye ikoresheje umujinya wayo ukomeye Imana ibarinde Amen.